yarankubitaga ntabwo yatinyaga ko ntwita inda y'amezi 7 ntiyatinyaga ko ntwita inda y'amezi 9 bikazaza bijyana n'ahambwira ngo niyo napfa nkapfana n'umwana. Iryo jambo nicyo kintu cyankomerekeje mu buzima, niyo mbonye umwana wanjye iryo jambo ndaryibuka kuko samyinda mu by'ukuri reka nkubwire nicyo cyakigeragezo umuvandimwe wanjye yambwiye ati senga Imana niba Imana igiye kuguha ishuri rya nyaryo ryo kwiga cyangwa se niba Imana igiye kuguha ishuri ry'ikigeragezo. Urumva nari ndi mu myaka 19 18 20 gutyo 20 ntabwo nari nakayuze ko 20 nayujuje mfite umwana. Umva nimba hari ikintu mu buzima bwanjye inshuti zanjye bakobwa namwe bagabo pe, nimba hari ikintu cya mbere kibabaza mu buzima kubyara ukarera wenyine ufite umuntu mwabyaranye. Amaze gushaka rero ubuzima i Kigali rero bwarankubise niho nshaka kugira ngo rero nkubwire ubuzima bwanjye bwanyabwo noneho. Amaze gushaka umva ubuzima buragenda buratugora ubu buzima bwo kwicwa n'inzara, ubu buzima reka nkubwize ukuri kwishobora byose. Nimba hari ikintu kibaho mu buzima kiryana ni ukwicwa n'inzara. Cyane uri umukobwa nubwo Satani yaje kunsaba. Urumva naraguye pe. Urumva waraguye none naraguye ndagwa noneho bimwe byo kurundomuka. Urumva ndagwa mba umusitari muri iki gihugu, mba umusitari umva ndagenda nanjye ubwanjye ndiyoberwa. Umuntu nshimira Mana yanjye ndashimira umunyamakuru bita Sabe thank you so much. Imana ikumera umugisha pe. Noneho sino kuvuga ngo dukunda gura n'ikigeragezo cy'abagabo. Abantu baranadusuzugura. Abantu baradusuzugura. Umuntu yakubona gutyo akakwita indaya, wabona akundanye n'umuntu nta nubwo nakwizera bati. Urumva ntago batwizera, waba yumva ko ufite abagabo benshi, ukumva ko ufite abagabo benshi, akumva yuko sinzi. Urumva ariko ndajya nkubwire ngo abakobwa twibana natwe dufite agaciro. Yesu yaduhaye agaciro, turasenga rega ntawe bitabera. Nasubona twambaye impeta tukajya mu rusengero natwe tugasezerana natwe tukajya kwa padiri cyangwa tukajya kwa gitifu cyangwa kwa pasiteri, ntago byatubera. Ako ndangira nkubwire uri umukobwa wibana. Reka tubasuhuze inshuti abadukurikiye muri hirya no hino ku isi. Imana ibahe umugisha, mwakoze mwemeye kubana natwe muri iki kiganiro. Turanezere kubw'uyu mwanya w'icyubahiro Data yaturemeye kugira ngo tuwishimiremo. N'umwanya w'icyubahiro. Nge nitwa Ikuzo Emmy, turi ku Ihumure TV. Hanyuma tugiye kubana mu kiganiro Ihumure. Turaza kuba turi kumwe n'umukobwa wa Kristo wo Data yatoranije. Uyu mukobwa wa Kristo wicaye imbere yanjye, imbere yanyu, imbere ya kamera y'Ihumure TV, ahari kugira ngo atubwire imirimo y'Imana n'ibitangaza, atubwire urugendo rwe rw'ubuzima aho Imana imunyujije, kandi nanone dufatanye ishimwe. Tugiye kubanza dusenge. Mbere yuko nsenga ndabanza nshimira abantu bose bakoze subscribe. Imana ibahe umugisha. Nawe utarayikora uyikore kugira ngo dusangire iby'umumaro. Ukore like niba ukunze iki kiganiro, hanyuma ugisangiza abandi. Ukore share kugira ngo turusheho kwagura ubwami bw'Imana kandi mu mitima y'abantu bose batuye isi. Reka ngushimire uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka ngushimire uri muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ukurikirana Ihumure. Imana iguhe umugisha. Uri muri Amerika y'Epfo, uri Canada, mwese mbasabira umugisha. Ari mu bihugu by'i Burayi, Imana ibahe umugisha n'ukuri. Abari muri Australia, ari mu bihugu bya Aziya, Imana ibahe umugisha. Abari muri Afrika namwe Imana ibahe umugisha. Natwe abari i Kigali by'umwihariko duhabwe umugisha kubw'uyu muyoboro Imana iduhaye kugira ngo tunyuzemo gukomera kwayo. Reka dusenge hanyuma twinjiye mu kiganiro nyirizina. Data Nyiringabo, Imana igira neza, uri umubyeyi imbabazi. Ni wowe watweretse urukundo rwawe kuva isi yaremwa. Wari udufite turi isoro tutaraba n'isoro mu nda z'ababyeyi. Wari uzi ko tuzabaho. Umugambi wawe wari mwiza, nubwo shitani yagambiriye ibibi kugira ngo yangize umuntu, amwangishe
imbabazi n'urukundo biva kuri wowe, ariko kubw'amaraso ya Kristo y'igiciro gikomeye wamennye, yatubereye inshungu, atubera igitambo gikomeye, uhabwa icyubahiro. Turagushimye, imitima yacu iranezerewe. Umuntu wese uri kureba iki kiganiro ni muzima, ariko utakireba ntakiriho. Uri kureba iki kiganiro umuha umugisha, afite ishimwe nk'iryo dufite kuko turi amahoro. Si uko twakoze imirimo myiza ngo tube turi bazima, si uko twakiranutse, si uko twakoze ibikwiriye, ahubwo ni imbabazi zawe. Ducishijwe bugufi munsi yo kubaho kwawe. Uyu munsi tugiye kuganira n'abantu benshi batuye isi. Reka buri wese yakira ibimugirira umumaro, ibimukomeza, ahubwo kenshi najya kuri YouTube avuga ati reka ndebe ko hari ikihumure rimpumuriza muri uyu munsi cyangwa se muri uyu mwanya. Abababaye ubaha imitima ibona amahoro kuko ari utanga amahoro. Ababuriye amahoro mu rushako ubaha amahoro, ababuriye amahoro mu miryango ubaha amahoro, ababuriye amahoro basengera ubaha amahoro, ababuriye amahoro mu kazi bakora ubaha amahoro, kandi ababuriye amahoro mu rukundo ubaha amahoro kuko ari wowe wenyine utanga amahoro, kandi amahoro atari nk'ay'abisi batanga. Icyubahiro kibi cyawe. Mujakazi wawe tugiye kuganira ntaba ari we, ahubwo akoreshwe nawe, abwirizwe na Mwuka Wera uri muri we, kugira ngo atange ibikwiriye kandi byakiza benshi ku isi. Hanyuma uyu muyoboro nawo ukomeze kuwagurira ivugabutumwa ndetse no gutunga no gufasha abandi mu bugingo. Icyubahiro kibi cyawe kuko twemerera umwanya, mu izina rya Yesu tubyamaje urakoze. Amen. Turanezerewe ko turi kumwe n'umukobwa wa Kristo, agiye gutangira twibwira amazina hanyuma tuganire ku mirimo y'Imana. Karibu. Amena. Nitwa Mutoni Joseline, nkaba ndi umukobwa wa Kristo nk'uko bivuze. Ndi umumama ufite umwana umwe, nkaba ndi female. Usigaye Imana iduhana umugisha. Utuye he? Ntuye mu Gatsata. Ntuye Kicukiro. Impamvu nari mvuze mu Gatsata niko nagiye Kicukiro mvuye mu Gatsata. Utuye mu Gatsata. Wari utuye mu Gatsata, none utuye Kicukiro. Yego. Tugira umugisha wo kubana nawe mu kiganiro cyitwa cyitwa ihumure. Yego. Iyo duhumuriza abandi nuko tuba twarahumurijwe. Yego. Iyo udafite ntiwabiha abandi. Yego. Uyu munsi tugiye kuganira, ugiye kutuganiza urugendo rw'ubuzima bwawe n'ibyo Imana yagukoreye, naho Imana ikugejeje uyu munsi kugira ngo bibe byakomeza abandi. Twamaze kugusengera, noneho ni karibu. Mutoni turi kuganira, wavutse ryari, wavukiye he, ukura gute? Uyu munsi kuba tukubona ukiri umukobwa, uri umufemere, byaje kugenda gute? Hanyuma umunsi uhagaze gute mu gakiza, wakijwe ryari? Byose tugiye kubigarukaho muri ubu buhamya. Karibu. Hari umukobwa wivuga imyaka ra? Oya, imyaka yose ngombwa. Nta mukobwa wivuga imyaka, ariko ndashima Imana. Njye navukiye i Burundi, ahantu bita Mushiha. Tuvuka turi abana 4. Twavuye i Burundi muri 1994 mu kwezi kwa 10 ngira ngo. Ntago ibindi mbizi, urumva nawe n'umwana nafite hafi imyaka nk'itatu gutyo. Papa ariho, ariko mama ntawe uriho, yapfuye mu 2000. Pole. Niho ubuzima rero bwabaye ubukakaye. Muri 2000 twageze mu Rwanda. Tumaze kugera mu Rwanda, nawe urabizi ibintu byari bimaze kuba muri 1994. Tugeze mu Rwanda 94, nuko mama wanjye abayitabye Imana. Mwari bana bangahe ubwo? Turi abana 4. 4 yego. Turi abana 4, turi abakobwa 2 n'abahungu 2. Mu by'ukuri mama wanjye amaze kwitaba Imana, papa wanjye ko afite ikibazo cy'ubumuga, aramugaye. Byabaye ibintu bikomeye. Byabaye ibintu bikomeye, bimaze kuba ibintu bikomeye. Urumva mama wanjye nubwo papa yari afite ikibazo cy'ubumuga, mama wanjye urumva ni wajyaga kuduhigira. Mama wanjye rero yajya kuduhigira, nuko amaze gupfa, ubuzima bubuzima ngira ngo nawe urabyumva. Ubuzima bwabaye ubuzima bukakaye, ubuzima bw'ibibazo, ubuzima ewana. Kuryo ni hahandi ushaka kumara iminsi, habwo se hari ukuntu umuntu ashaka kubwira ati namaze amezi 6 ntarya, umuntu ntabyumve. Byari ibintu bikomeye pe.
nuko inzu zikadusenyukiraho. Kiriya gihe ntabwo ibyaro byari byagatera imbere ngira ngo ntabwo byari byagatera imbere, ariko ubu ndashima Imana yuko Kirehe yacu yateye imbere. Niba ari ahantu heza habaho n'ikirehe. Icyo gihe se mwahise mujya Kirehe? Twavuye basi badushyira Kirehe. Mwahise mujya Kirehe. Twavuye i Burundi tujya Kirehe. Urumva nari umwana, ntabwo urugendo rw'ubwo buzima mbuzi dutahuka tugera mu Rwanda. Urumva nzimo bikeya, ibindi nibyo nabwiwe ngana gutya. Nuko ubwo rero mu 2001 urumva papa nibwo papa wanjye mama maze gupfa, ntabwo papa ari kudutunga turi abana bane ngo adushobore, kandi afite icyo kibazo cy'ubumuga. Papa wanjye yahise agira gute, igihe yahise anyohereza i Kigali gukora akazi ko mu rugo. Anyohereje i Kigali gukora akazi ko mu rugo. Urumva nari ndi mu myaka 10-11. Wari ukiri muto? Nari nkiri muto cyane. Papa aravuga ati rero nta kundi kuntu byagenda, amereza umumama anzana i Kigali, anzana ku mumama umwiremera ngo ninze gukora akazi ko mu rugo. Uwo mumama ni ukuri kw'Imana ntabwo yigeze angira umukozi mu rugo. Ntabwo yigeze ngira umukozi mu rugo. Numva ni umumama w'umukire, yangize nk'umwana. Yangira nk'umwana, arandera. Ariko nyine nawe urabizi ukuntu umubyeyi arera umwana utari uwiwe. Ariko uko biri yangize mu gihe cy'ubungubu nibwo mbitekereza nkabona ko mu gihe cyiwe n'ukuntu yari ameze ko yamfataga nk'umwana. Bukeye bwaho rero ubwo urumva icyo gihe ko navuye mu cyaro ngiye kwimukira mu mwaka wa 2 primaire. Ntabwo icyo gihe cyo kwiga, urumva igihe cyo kwiga cyahise gihagarara. Igihe cyo kwiga gihagaze nibwo nagize gute, nibwo umumama, hari umumama wundi wabaga muri Kigali, aramubwira ngo arashaka umwana wo nyine umukozi we ngira ngo yari yagiye ahita amubwira ati renda ndashaka umwana, numvise ko ufite umwana mu rugo, ndashaka ko mpa umwana, akaba mfitiye abana, igihe cyo gusubira ku ishuri kw'abanyeshuri nikigera nzaguhereza umwana. Urumva ni za 2-2 gutyo 2-3. Nibwo nagiye kuri uwo mumama. Uwo mumama mbera umubyeyi mwiza pe. Ambereye umubyeyi mwiza, anshyira mu ishuri. Anshyize mu ishuri ndiga. Nize bigera igihe ngira igihe cyo kujya gukizwa. Ko iwacu twasengeraga muri ADPR. Ngeze igihe cyo gukizwa, urumva bo barabakatolika. Barabakatolika. Abo mu bari muri Kigali. Ariko nyuma yaho twaje kuva muri Kigali. Muri Kigali bahita bagira gute, bahita batujyana ahantu bita mu Gitega. Icyo gihe rero twabaga mu Gitega. Ni ukuri kw'Imana aho ngaho niho mperukira ubuzima nkigera i Kigali kuva 2001 kugeza 2003 muri abo babyeyi bandeze. Ni ukuri Imana izabampera umugisha. Amen. Barandeze neza mu gihe cyane. Noneho nyuma yaho urumva maze kuva aho ngaho urumva nk'umwana bareraga, naje kumenya ko i Kigali mfite umuryango. Nshaka kujya mu muryango. Nshatse kujya mu muryango, barankundira njya mu muryango. Ubwo umuryango uvuga ni uwuhe? Nagiye kwa shangazi wanjye. Wamenye ko hari? Yego namenye. Yaratuye hano i Kigali? Yaratuye mu Gatsata icyo gihe. Za 2004. Ndangije njya mu muryango, shangazi arandera. Ariko mu buzima yaturiragamo pe ntabwo bwari bworoshye. Bwari ubuzima bw'ibibazo. Yari afite abana n'umugabo nawe? Oya, ntabwo shangazi yari afite umugabo iwe yari amaze kwitaba Imana. Ni twebwe abana yari afite gihe n'abakuru banjye 2. Ni twebwe abana yari afite. Ariko mu bushobozi bwiwe nubwo bwose tuvuga ngo twabayeho nabi, twabayeho mu buryo bwo kugira gute, mu buryo bwiwe yari ashoboyeho kuri icyo gihe. Hari igihe uvuga ngo runaka yaranyimye, kandi cyari igihe cyiwe. Nibwo bushobozi yari afite? Ni bwari ubushobozi bwiwe yari afite.
urumva bibaho muri ubwo buryo. Rya shuri sinigeze nongera kujya kwiga, sinigeze nongera gusubira ku ishuri, reka da. Ariko ndashima Imana ko Imana ishobora byose, ndashima Imana ko igira neza, ndashima Imana ko yampaye kumenya gusoma no kwandika, ndashima Imana yuko byose ari Imana kandi Imana arigaragaza mu bumana bwayo pe. Haleluya. Nuko ubwo rero nibwo icyo gihe twebwe jye na bakuru banjye twaje muri 2006. Urumva jye nari nkiri umwana byanze bikunze. Nibwo twavuye kwa shangazi tujya kuba ahantu bita Kimihorora. Kubana nande? Urumva nari maze kugira abakuru banjye bamaze gukumikaho. Biba ngombwa yuko mukuru wanjye yabonye akazi mu ntuze Kimihorora. Abonye akazi Kimihorora, urumva ntabwo twari kuva ntabwo ari kuva Kimihorora ngo atahe mu Gatsata, hari kure cyane. Biba ngombwa yuko namwe mwimuka ashakisha inzu yo kugira ngo twimuke. Twarimutse turagenda barandera. Urumva ntukurera umwana urera undi, urumva nimba nari mfite imyaka 15 mukuru wanjye afite 18 19, ntukurera umwana nawe urera undi pe, urumva. Ariko umuntu uze mu bukumi bwiwe pe yitwaye neza, ndeze neza, andera nk'umwana, nta kintu nigeze muborana mu byo yari afite pe. Ndamushimira cyane kandi sinzabura kumushimira iteka. Mu gihe yari afite nta kintu nigeze mbura. Nyuma yaho rero za 2007 nibwo yaje gushaka. Amaze gushaka rero ubuzima i Kigali rero bwarankubise, niho nshaka kugira ngo rero nkubwire ubuzima bwanjye bwanyabwo noneho. Amaze gushaka undi se? Sorry? Undi we yararihe? We yaramaze undi nawe undi we yarafite umwana. Undi we yarafite umwana. Ubwo urumva byabaye byari chance kuko urumva ni uwo nguwo ni wari udufite, sibyo? Biba ngombwa ko umwe abukwe n'undi abukwe. Okay, birumvikana. Umwe abukwe n'undi abukwiwe. Kandi urumva nari ndi mu myaka mikeya cyane yo kugira. Umva ubuzima buragenda buratugora. Buragenda buratugora. Ubu buzima bwo kwicwa n'inzara, ubu buzima reka nkubwize ukuri kwishobora byose. Nimba hari ikintu kibaho mu buzima kiryana ni ukwicwa n'inzara. Birumvikana. Cyane uri umukobwa, cyane uri umusore, ikintu kibaho cya mbere kiryana. Ngira ngo uraryama ntusinzire, ugatekereza ukabura isi, ukabona isi irazengurutse. Ikintu cya mbere kiryana pe ni inzara. Nuko ariko muri uko nguko nibwo bwose ibyo bibazo byose byatubayeho, twebwe twari abakristo. Mwarakijijwe? Twari twarakijijwe. Muri ADPR? Je nasenge jewe nari naravuye muri ADPR njya muri Methodist. Okay. Kuko urumva jewe narerwaga n'abana bakibyiruka. Okay. Noneho ndagenda mbwira pasiteri wacu aho nasengeraga, amwe ntibakuru banjye nuku tubayeho gutya na gutya. Ntago rero je nzanye kwa ngo banyambika amapantaro cyangwa banyambika iki. Icyo gihe pasiteri yampaye ijambo ry'Imana, amana igitabo cy'indirimbo, arambwira ati jya gusengera aho umutima wawe umva ushaka, numara gukura uzihitiramo. Pasiteri Bodu. Pasiteri Bodu icyo gihe ni wari pasiteri wacu. Imana imumpera umugisha. Ubu ngubu sinzi ahantu ari, ariko yampaye ijambo ry'ukuri kugeza n'izi saha. Iryo jambo ry'Imana yampaye n'icyo ngihagazemo. Ndamushimira. Imana izamumpera umugisha kandi Imana izamuhe n'iherezo ryiza. Amen. Nuko ubwo je nahise njya muri Methodist mu Kiyovu. Ngiye muri Methodist mpita mba n'umuririmbyi. Pe urumva kubura umwana w'umukobwa wibana uri umuririmbyi. Twahise tujya gushaka akazi k'ubukirina. Dushaka akazi k'ubukirina nubwo bwose hari sinamenye ukuntu nabikubwira. Hari ukuntu inzara ishaka kukurya cyangwa ukicwa n'inzara kandi ubyuka mu gitondo ujya ku kazi. Hari ibintu bino bita by'amakampani. Izi kampani ntago zijya zihemba abakozi bazo. Izi kampani twarakoraga bakamara amezi 2 3 bataduhemba. Icyo gihe ukagirana ikibazo na nyirinzu, ukajya ku kazi inzara yakuriye. Ewana ibintu byose
ukumva yuko ubuzima bwanyu ubuzima bukanga pe ku buryo wanagwa no mu muhanda. Ariko ndashima Imana ko icyo gihe tutapfuye, ahubwo kugeza n'izi saa tukaba turiho kandi duhamya n'izina ry'Imana. Haleluya. Bukeye bwaho rero nibwo nagize gutya za 2009, urumva ubuzima bwari bumaze kugera gute, bwari bumaze gusa nkaho bunshanga. Ariko nyuma yaho za 2008 haje mukuru wanjye nkurikira. Mukuru wanjye turabana, dushaka akazi. Urumva ntago nari kuba mfite imyaka 17 16 ngo mbeho mu buzima bwo kwibana. Nahise mpamagara umuvandimwe wanjye araza turabana. Urumva byose ni handi n'abana umwana ku mwana. Urumva mfite 17, mukuru wanjye afite imyaka 19. Urumva twese turabana, ntawe ubwira undi ati ukunuku, ntawe ubwira undi ati ukunuku, twese nuko nguko. Urumva nubwo rero ubu twagiye kuririmba Icyangugu. Tugiye kuririmba Icyangugu, akimana korari yasohotse. Korari yasohotse. Noneho korari icyo gihe hari twebwe twagiye gusenga muri Methodiste, nyine korari Methodiste yadutumiye y'Icyangugu. Baradutumira ati baranatubwira ati urana twebwe turi Methodiste libre. Methodiste libre nyine bari libre. Abantu baratubwira ati rero muze mutari libre nyine muze nk'abarokore nyabarokore. Aho urabyumva. Twagiye nk'abarokore nyabarokore pe, duhesha Imana icyubahiro aho hantu, twararirimbye abantu barafashwa. Noneho buryo iyo umuntu afashijwe n'iki kigiye twa dufite umuvuga butumwa ngira ngo no mwadeperi bitwa Nsekanabo. Yari umuhanuzi, ubu ngubu simbizi. Urumva yari umuhanuzi umuhanurira amahanga. Yarakurebaga gutya gusa agahita yibwira uriwe. Urumva noneho araza arandeba, ikintu yarambwiye atumva tuwa mukobwa ugiye kuzakorera Imana, Imana igiye kuguha ishuri, Imana igiye kukugirira neza, Imana igiye kugukoreramo ego. Noneho ngiye ko mukuru wanjye we yari umunyamasengesho akiri mu cyaro muri ADPR. We n'ubu ngubu ni umwadeperi nubwo gose atabirimo neza, ariko yari umwadeperi wenyewe icyo gihe. Yari umuhanuzi yarasengaga pe. Urumva nubwo bwose hari igihe tugera igihe Satani akatwiba, ariko yarasengaga pe, kandi nanjye narasengaga kandi mukuri no mu mwuka pe. Urumva ubwo mukuru wanjye nibwo twavuye Icyangugu. Tuvuye Icyangugu ndaza ndamubwira nti rero umuvandimwe wanjye ubu ngubu nakize. Ati sawa kize gute? Ati bampanuriye yuko ngiye gusubira ku ishuri. Ati rero ati kuba ngiye gusubira ku ishuri, ati nzajya mu wa mbere, nzajya mu wa kabiri. Nyine ndamuganiriza nk'umuvandimwe wanjye, ariko nk'umuntu wasenze cyane, cyangwa se nk'umuntu werekwa, reka mbyite gutyo. We yarambwiye ati rero umuvandimwe wanjye senga Imana. Imana ishaka kuba ugiye kuguha iryo shuri, cyangwa se ari ishuri ry'ikigerageza igiye kuguha. Amina. Yarambwiye ati senga Imana, cyangwa se nimba ari ishuri rya nyaryo izaguha ubusobanuro, cyangwa se ikaba igiye kuguha ishuri ry'ikigeragezo. Mu by'ukuri n'ubwa mbere byari bigiye kumbaho. Numvaga yuko nyine kuko jye nawe nsaba Imana nk'ati Imana wazaduhaye ubuhamya, tuzadora tuvuga ko twishwe n'inzara, tuzadora tugenda abantu babone tugenda tujye umuntu wese umubwira ati wampaye ikiro cy'akawungu, buri umuntu wese umubwira ati ndashonje mpi ikiro cy'umuceri. Nibyo ngibyo tuzaduhoramo. No tukabwira Imana ati Imana waturemeye ubuhamya koko. Nukuri ku Imana pe. Nubwo naje guhura na papa w'umwana wanjye. Maze guhura na papa w'umwana wanjye numva yuko nsubijwe. Maze kumva ko nsubijwe nibwo nahise ngira gute, nibwo nahise musanga. Kuko numvaga bwa buzima bwo kwibana n'iki, nahise mbwira mukuru wanjye, asanga mukuru wanjye Nyamirambo, ndangije nanjye nsanga uwo muntu. Ariko mu kumusanga we yari yambwiye ngo yari yashinze saro. Ashinze saro arambwira ati rero nk'inshuti yanjye ntago nzaza njya gukora kari akazi ndi gukora,
nawe ubu uri gukora muri kariya kazi kuko urumva nakoraga akazi k'isuku nyine ati ahubwo ibyiza waza ukamanaginga iriya salo wamara kumanaginga iriya salo ukagira gute ukabona amafaranga wagira gute nimba baguhemba 30,000 hari ati je nta kibazo nzanza nguhemba 40,000 nanjye numva ni ibintu byiza cyane kuko ariko numvaga ari n'umuntu nakundaga nuko bukeye bwaho nibwambye ati rego utaha mu Kiyovu byakuvuna ahubwo wowe jya witahira hehe hara mu Kajagari mu nzu yiwe ati je ntago inzu zaza nyibamo ahubwo nzaza njya kuba hehe ati ko yakoraga akazi nyine katamwemerera kuba yaba mu rugo ndamuga nti nta kibazo muri icyo gihe pe ntabwo yigeze agenda ahubwo yaratahaga agataha mu rugo kandi amaze kumwemera yuko salo nzaza njya gukora muri salo hanyuma kandi ukaba no mu nzu ye nkaba no mu nzu yiwe rero ukuntu byaje kugenda byarangiye tubanye birangira tubanye nuko samyinda mu by'ukuri reka nkubwire nicyo cyakigeragezo umuvandimwe wanjye yambwiye ati senga Imana nimba Imana igiye kuguha ishuri rya nyaryo ryo kwiga cyangwa se niba Imana igiye kuguha ishuri ry'ikigeragezo urumva nari ndi mu myaka 19 18 20 gutyo 20 ntabwo nari nakayuze ko 20 nayujuje mfite umwana umva nimba hari ikintu mu buzima bwanjye inshuti zanjye bakobwa namwe bagabo pe nimba hari ikintu cya mbere kibabaza mu buzima kubyara ukarera wenyine ufite umuntu mwabyaranye ni ikintu kibabaza cyane ndagira inama abana b'abakobwa mbabwira nti bo kwishora mu bintu nk'ibi umuntu araza akakubwira ndagukunda bikarangira kwangirije ubuto bwawe byamara kukwangiriza ubuto bwawe ukarera wenyine cyane ushobora kuba uri imfubyi ushobora kuba uri umwana uri aho ngaho udafite shinge na rugero ese ni gute isi itakubona ariko ndagira ngo nguhe ihumure iyo ufite byose birashoboka iyo ufite Yesu wenyine niwe wenyine mutabazi nta wundi mutabazi wagira nanjye ntaza kugira gusenga muri byose nta wundi mutabazi nari kugira pe ariko icyo gihe uri kuvuga ngo kurera wenyine ariko tubwiye ko papa w'umwana yaguteye inda mu bana yaje kuguta mu nzu byaje kugenda gute ntago papa w'umwana twaje we ukuntu ibintu byagenze twarabanye tumaze kubana nimba hari ikintu cyabayeho mu buzima nige wari inkoni byarankubitaga ugasanga amatama yabyimbye ugasanga ahantu hose nabyimbye kandi nta kintu na kimwe yampoye nta kintu yampoye ni wa muntu yazaga yasanga wamuteguriye isahani ati ntiyogeje neza agashyiraho amazi ashyushye ni wa muntu waba wasashe ati ntabwo washashe neza ni wa muntu ku kazi abakozi baba babwiye ati yafashe 500 arya capati hariya urushyi ukabura ruriye mu bakozi ntago muri wabasha kumvikana ariko ibyo ngibyo ntago tukibivugaho cyane ko naramubabariye kandi nawe twarababariranye ntago ari ngombwa kuba ibyo ngibyo byose umuntu yabivugira ahangaha ariko ni ibyagukomerekeje byarankomerekeje cyane pe urumva noneho nyuma yaho ibaze naho ni wa muntu yarankubitaga ntago yatinyaga ko ntwite inda y'amezi 7 ntiyatinyaga ko ntwite inda y'amezi 9 bikazaza bijyana hambwira ngo niyo napfa nkapfana n'umwana iryo jambo nicyo kintu cyankomerekeje mu buzima niyo mbonye umwana wanjye iryo jambo ndaryibuka kuba yarambwiye ngo niyo napfa ngo nkapfana n'umwana wanjye ngo nta kintu ngo byamutwara ngo n'abandi barabyara iryo jambo ryarambabaje mu buzima ako se tukiraho yari yaregeza gukunda arabikwereka ubona ko gukunda byarabinyeretse pe ariko gihe ikintu ushaka kugira ni rya shuri hari ibintu tujyamo ari ishuri ry'Imana kugira ngo igire gute ariko ibyo byose Imana ikabikurindiramo Imana ibikurindiramo kugira ngo ugire gute ukomere uvuge kwera kwayo
kuko urumva icyo gihe ntabwo wakubita umugore ufite inda y'amezi 6, 7, 8 ngaba ariho umwana ntamupfire mu nda biturutse n'ukuntu nari imeze. Yaragukubita ukihangana ugasubirayo cyane rwose cyane pe urumva. Nuko nyuma yaho rero nibwo naje kubyara. Ubyarira aho ngaho? Nabyaye turi kumwe, arampemba mu bushobozi bwiwe yari afite, ariko nyuma yaho natandukanye nawe umwana afite amezi 3. Uwo mwana afite imyaka 11. Ntandukanye nawe umwana afite amezi 3, mu by'ukuri twahuye n'ibibazo pe. Nawe byiza. Ubwo se mutandukanye impamvu ari iyi? Yarifasha aragenda. Yagase sinabana nawe. Icyo gihe ntabwo twari tubanye neza. Yari yankubise. Icyo gihe yampaye amafaranga 100,000. Arambwira ngo ninjye gucuruza, sinzi ibintu yari yamubona ninjye gucuruza amafi ku Murindi. Amaye amafaranga njye gucuruza amafi, ashaka kuyanyaka. Ashatse kuyanyaka n'ubuzima nari ndimo, n'ubuzima twari turimo bwo kurirwa dushwana, bwo kurirwa dukubitana, muri make y'Ikanombe twari twarabaye abastari bo kurirwa turwana. Niba abantu twararwanaga n'abantu baza no kudukiza, ati bira ni ibyabo. Arangije y'amafaranga ashaka kuyanyaka. Ashatse kuyanyaka kandi nari maze gufatisha hehe ku Murindi mu mafi. Nanjye ndayamwema. Nyamwemye arambwira ngo turabonana ninjoro. Kubera ukuntu nari nzi ukuntu ambeze yarazaga kandi gangaha nari narazanye utuntu twinuze tw'inzara guhora niga buri munsi. Nibwo navuze noneho byanze bikunze aranyica pe. Nibwo nahunze ndagenda. Ngiye nzana shangazi wanjye kugira ngo tubiganireho, nsanga ntawo hari. Sanza adahari ndabona ibyanze bikunze noneho arampitana. Nibwo nase mfata umwana wanjye ndamuterura turagenda. Ujyahe? Nahise njya i Nyamirambo kwa musaza wanjye. Musaza wawe ni umuto? Umukuru. Musaza wanjye ni umukuru. Turagenda, tumaze kugenda ubuzima bwatubanye ingutu. Yari afite umugore musaza wawe? Oya. Nta mugore yari afite, yari akiri umusiribateri. Okay, murabana? Turabana. Akora. Musaza wawe? Yego. Ndangije urumva jye n'umwana twabaye aho ngaho twenyine. Tubaho twenyine, ubuzima bubi kibazo. Ibaze nta kazi, none icyo gihe nta kazi nari mfite. Icyo gihe nta bushobozi na buke nari mfite no kwishyura inzu y'ibihumbi 7, inzu twabagamo twayishyuraga 1,000,000. No kwishyura inzu y'ibihumbi 7 bikaba ikibazo. Ariko ikintu muri ibyo byose nibwo bwose mvuze ibyo ngibyo byose, nibwo bwose nabyaye nagize gute, njyewe nahise nsubira mu gakiza. Nahise nsubira mu gakiza. Subira mu gakiza, ewana ndasenga, noneho ndushaho kubera yuko burya iyo ukijijwe ntuzure Mwuka Wera, burya ntabwo ubukijijwe. Ntabwo ubukijijwe, narakijijwe ndagenda noneho ndaka nkazaza mbwira. Niyo mpamvu navuze nti hari indirimbo nkunda cyane ngo birashoboka ko warara urira amajoro menshi ukarira ngo ariko ngo nzanye inkuru y'ihumure. Imana irakwibutse. Iriya ndirimbo ndayikunda cyane kubera yuko urara urira ariko bakavuga ngo uyibutse Imana, uyibutse uburyo wayisenze, uyibutse uburyo wasebye, uyibutse buri kimwe cyari cyo cyose. Burya Imana uyibukije ukayibwa ati Imana ntiwibuka cya gihe, ntiwibuka cya gihe. Imana ni ukuri ko Imana iribuka, kuko Imana yibuka gukiranuka kwawe kurenza gukiranirwa kwawe. Ni ukuri Imana ni umukozi w'umuhanga pe. Wavuga ibyayo muri umuhanuzi umwe yavuze ngo wavuga ibyayo ngo bwakwira bugacya. Kandi wavuga iby'Imana nimba ari ikintu kiryoha cyane ni ukuvuga ibintu by'Imana pe. Nuko ubwo rero tubayeho muri ubwo buzima bwo mu Gatsata. Nibwo naje kongera gushaka akazi. Nshatse akazi nabwo nongera njya muri bya bindi byanjye byo gukora mu masuku. Mbona akazi, maze kukabona noneho rero ngira ikibazo nabwo cyo kuzaza mbona ukuntu nasiga umwana. Ubwo urumva umwana ari mu mezi 6, kujya ku kazi gusiga umwana.
washaka umukozi muri ya nzu y'ibihumbi 7 nawe urumva ukuntu inzu y'ibihumbi 7 iba imeze. Umukozi yaza yayibona akagenda, umukozi yaza yaburara 1 2 3 4 5 akigenda. Mwumvaga muzamuhemba iki sahu? Nuko nari sisi twakoraga nubwo bwose umushahara watindaga kuza ariko amafaranga yarazaga. Urumva ni ukuri kw'Imana, Imana iragenda, none ndagenda ndacupira. Imana ikintu yankoreye pe, buri Imana yo igiye kuguteza ikibazo, iyo ugiye kuguteza ikibazo iguha n'ukuntu cya kibazo uzakigenderamo, cyangwa se ikagusiga ubwiza bwayo, ikagusiga ubwiza bwayo, ntagire umuntu umenya ibyawe, ntagire umuntu umenya ibyawe, ukagenda ukabaho kereka wabivuze. Nukuri nagendaga mu mujyi natekereza yuko umwana namusize wenyine, naba nabonye uwo mukozi nta kintu nasize. Mu by'ukuri umva simbona amahoro ahondi, kandi umva byari ibintu bikaze pe, nukuri byari ibintu bikaze kandi bibabaje. Icyo gihe abaturanyi baraguseka, ukugiriye neza ejo ntago akugirira neza uyu munsi, kandi twebwe abantu, hari abantu bavuga, hari n'abantu batavuga. Buriya kurirwa ubwira umuntu ngo wampaye, ubwira umuntu ngo wampaye, ubwira umuntu ngo wampaye, uba wumva bidashamaje cyane. Wowe uraceceka ukaryama, ukagenda ukiyorosa, ukarira gusa, ugaceceka, ukarira gusa, ugaceceka. Icyo gihe Imana gusa ikintu nkubwije ukuri, iyo uri umukristo nyawe, iyo uri umukristo nyawe uraryama ugasinzira, uraryama ugasinzira ukumva nta kibazo ufite. Imana ikagira gutyo, ukajya kubona ukuntu umwana arasinziriye, umva nta kintu umuhaye, nta kintu umuhaye, ukajya kubona ukabona umwana arasinziriye. Ariko ikintu nshimira Imana nyamana, za 2003 hari ahantu twagiye gusengera, tugiye gusenga dufata groupe y'abanyamasengesho. Dufashe groupe y'abanyamasengesho tukagenda tugasenga za Kanyarira, ahantu gutyo mu misozi, tugasenga tukabwira Imana, buri muntu wese akayibwira ikibazo cyiwe. Mu by'ukuri njyewe aho kugira ngo abantu zibamanurire neza, bakampanurira ko ngiye kugwa, bakamanurira ko ngiye kugwa. Kandi hari igihe iyo ubirimo neza, umuntu yakubwira ikintu ukumva ni ikintu kidashoboka. Urumva bakavuga wumva gutagwa nyine. Numvaga ntagwa, numvaga naraguye rimwe ryo kwishingira, numvaga ko ntazongera kugwa. Kandi icyo gihe buriya uzi iyo uri umurokore nkuko nguko, reka mbyite cyane nk'uyu umukobwa wibana, ibiguca intege biba ari byinshi. Umuntu yagusura ati byagenze uko, ibintu by'ibicantege biba ari byinshi pe, batakwizera bijya gusa nk'ibyo. Nuko twajya gusenga, abantu ati wowe, ati senga Imana, ati Satani agiye kukwiba. Nkumva ni ibintu bitashoboka, nkumva ndi mu mugambi w'Imana, nkumva ndi mu mugambi wayo, nkumva n'isi yatigita gute, sinshobora kugwa, nkumva ndi umuntu ukunze Imana, nkumva ndi umukozi wayo, kuko umva twarasengaga na Satani yaba ari ahantu. Urumva tukaba twabibonye, ubwo urumva ni groupe yacu, twarasengaga abadayimoni bagahunga, twarasengaga umva ibintu bikagenda. Ikintu noneho ahantu nshaka kugira ngo mvuge, hari igihe Satani agusaba, kandi ni ibintu bibaho. Satani aragusaba, ariko abakristo bobo Satani yamara kugusaba, baba Kristo musengana cyangwa se babantu mwagize, bo ntibabona ko Satani yagusabye. Urumva Satani aragusaba, kandi nabwo Imana ikakubwira ati Satani yagusabye, ahubwo wowe uzabyitwara muti bamaso usenge. Noneho yo ukuntu ari Imana nyamana irakubwira, gutuma haba hanuzi,
ubwayo mu nzozi ikakubwira waba unatsitaye rino ikakubwira ati umva itegure utegura urugamba rwaje urumva noneho hari ukuntu ushobora kubivuga jewe nigeze kubwira umupasiteri umwe bita Claude afite itorero hariya ntuze Kacyiru ndamubwira reka nkubwire pasiteri hari ibintu bidashoboka sinshobora kugwa ati kandi mbibona ndani sinshobora kugwa urumva byaciye mu zihe nzira ngo kandi ngo mbona ngo imyuka ngo ikuriho nk'iki nawe ntiyo myuka mu izina rya Yesu mpita ngenda mpamagara umuvandimwe wanjye ndamubwira ntuzi ko nagiye gusengera ahantu pasiteri akambwira ibi n'ibi ngo ngiye kugwa ibi n'ibi arangije abantu babagiye basenga cyane yahise ambwira ngo mwebwe ngo nayo madini ngo y'inzaduka ndabona ntabwo ari idini ry'inzaduka urumva kuko njye ntabwo njya ngendera mu bintu byo kuvuga ngo amadini y'inzaduka kuko Petero yaravuze ngo wubaha Imana agakora ibyo gukiranuka wese Imana iramwemera ntabwo rero ibyo ngibyo ngiye mbigendera mupfa kubuvuga wemera Yesu nk'umwami n'umukiza wemera mwuka wera wemera Imana birahagije aho turagendana pe urumva noneho twahise tujya gusengera ahantu bita Ibyumba ngira ngo urahazi ku mazi tugiye gusenga tugenda na groupe hari umwana bita Jean Marie usengera muri ADPR ntuze usengera muri ADPR hariya mu Gatsata noneho tugenda nk'abantu b'abanyempano tugiye nk'abantu b'abanyempano ajya angarerekwa yeretswe ngo yerekwa ngo hari ishaka ryiza cyane ngo ribyibushye ngo noneho ngo iryo shaka ngo yabonye ngo ririweho gatoya ngo yabonye ngo ririweho gatoya ngo yabonye ngo ryarari ngo uruhande rumwe ruri ngo ririweho ngo urundi ruhande ari risima noneho nanjye njya mwiyerekwa ubwo urumva twari turi abantu uvuga iyerekwa wabonye nyine bakagusobanurira ati kandi nanjye mpita njya mwiyerekwa turimo kugenda turi abantu 5 bamwe baragenda bamaze kugenda 3 baragenda gensigaramo hagati na hagati ariko undi ndawandi inyuma noneho nkibaza se kuki ntarimo kugenda ngo ngere hari abandi mbona barimo gukomeza nuko tumaze gusenga buri muntu wese avuga iyerekwa ryiwe avuze iyerekwa ryiwe nge mvuga iyerekwa ryanjye na Jean aravuga iyerekwa ryiwe Jean Marie aramwe ngo kandi iyerekwa ngo mbonye ngo ndibonye kuri wowe noneho hari umumama nyine bitwaga amazina Imana yabise uwo mumama Imana arangije aramubwira ngo kandi ngo ukuntu nabonye iryo shaka ati naribonye kuri Mutoni arangije ubwo ngubwo nibwo nagize gute nibwo yavuze ngo irishaka ngo yaribonye kuri Mutoni ngo hamwe ngo ryariweho ngo ahandi ngo ari rizima ati rero ati sinzi ndangije ndamubwira nti nanjye nabonye najye ndi gusenga nabonye abandi bari gukomeza jewe nsigaramo hagati na hagati none ntago mbizi ukuntu ibintu bimeze sibyo ariko Imana ikaba yarimo kumbwira tumva ngiye kukwigisha ubwenge urumva cya gihe cy'intuze ni urundi ruhande cya gihe Imana yambwiye ngo ngiye kuguha ishuri yararimpaye ry'ubwo buzima bundi bw'ukuntu nabayeho n'umwana n'ukuntu uwo mugabo yankubise n'ukuntu niki sibyo noneho ngiye hamwe Imana yambwiraga ati jewe noneho ngiye kuguha ubwenge yahise avuga ati ese Jose ati kuva wabaho ati wari wagwa ntireka ntabwo ndagwa uwo mama atambwira ati rero ati senga cyane none se ko mukanigo muraho kandi wari warigeze kugwa nje nkubwira yuko icyo gihe ntago bizi yuko ugiye mu gakiza wihana kwishingira wihana iki ibintu byose waciyemo kugira ngo wemerwe mu itorero cyangwa se wemerwe umuntu uze muri groupe ugiyemo y'abanyamasengesho kuko ntago wajya kwivanga uri umunyamahanga kaba hari abantu nk'abo ngabo babatyaye bahita bakubona icyo gihe uragenda ukihana urumva kandi icyaha kwari ukwishingira urumva nuko kandi urumva nishingiye 2009 mu mpera mu kwa 12 icyo gihe twari 2010 na kangahe na 14 urumva arangije atumva ati senga rero ati Imana ati Satani yagusabye
urumva ati ko twabonye ishaka ryiza rikaba ryariweho nawe ukaba wabonye uri hagati na hagati abandi bakomeje ati izo ntuze ati ubwo buhanuzi bwanyu bugeze gute ati ubwo buhanuzi bwanyu ati burenda gusa ati burasa ati gusa gutya rero ati we senga Imana ndamubwira mami ndani umva ntago bishoboka sinshobora kugwa ntibibaho pe urumva ati naciye mu nzira nyinshi cyane zatuma ngwa nishwe n'inzara nagize gute umwana wanjye yaraburaye arabwirirwa gute nagwa umumama arambwira ati rero ati byose ni ugusenga Imana niko abakristo bakubwira ati senga Imana urumva mu by'ukuri narakomeje ndasenga ndakomeza turasengana yewe no ku rusengero iwacu nimba hari umuhanuzi wari urimo mu rusengero iwacu ni njyewe tugasenga hari igihe umuntu ahanura wamara gusubira mu mubiri ukavuga ati se nkabura mpanuye biriya bintu ntibibe ariko Imana ikakwereka ikimenyetso cyabyo urumva kuko Imana ndakubwira ikaguha n'ikimenyetso ariko uwo mumama arambwira ati mve rero ngo yahise yuzura umwuka wera arambwira tugiye guhura n'ibigeragezo ariko numara kuva muri ibyo bigeza arambwira ati zahabu urayizi ndamubwira zahabu sinyizi zahabu nibuye bacukura ati bamara kuricukura ati bakarujyana mu ruganda ati bamara kurijyana mu ruganda kugira ngo ivemo ari nziza barabanza bakayitwika bamara kuyitwika bakayiyunguramo ngo bayiyongorora ati bamara kuyiyungurura ati kajya ku isoko ry'umurimo imeze neza urumva ati rero nawe ugiye guhura n'ibigeragezo ati ariko muri bya bigeragezo uzabivamo uri umuntu ukomeye uri umuntu wa wundi twari tuzi kera gize uri umuntu uvugira Imana uri umuntu uvuga gukomera kw'Imana ati kandi Imana wayisabye ubuhamya Imana igiye kuguha ubuhamya nuko yambwiye urumva ati kandi ikindi Imana yarakubwiye ngo ugiye kuba umuririmbyi ati n'ubwa mbere iryo jambo ryumvise ndabona ntago ari ubwa mbere ryumvishe kubera ko naza 2008 barabimbwiye 2009 birongera binsoborera icyangugu 2003 barabimbwira uwo mupasteri ati nibwo bwose yambwiye ko ngiye kugwa ariko mba numva ari ibintu bidashoboka urumva sasa reka mbanze nkubwire ntumva ko ibyo byose byagiye bibaza 2013 na 14 na 15 urumva reka bizajya gute satani ko mvi mu kugusaba agusabisha ikintu kiri hafi yawe kiri hafi yawe urumva hari abantu uzumva ngo umuntu yari umukristo ngo yaraguye ngo yari umuririmbyi cyangwa se yari pasiteri cyangwa se yari umuvugabutumwa ngo yaraguye sibyo icyo gihe nimba uri umukristo nyawe urumva kuko abantu muri no misi twese ntabwo turi abakristo banyabo hari abo twiyitirira ko turi abakristo hari nabo bandi tutitira ko turi abakristo nimba uri umukristo nyawe wa muntu uzamufate umwegere kwanza umubaze impamvu yabyo kugira ngo umutererane cyangwa se kugira ngo wowe ubwawe umuce intege wowe uzamwegera umubaze ati se niyihe mpamvu sibyo nimba usenga mukuri no mu mwuka wa muntu uzabona ko nimba ari mu kigeragezo koko satani yamusabye sibyo cyangwa se nimba ari wa muntu wavuye mu masezerano ari nta mpamvu urumva hari abagenda kubera yuko satani yabasabye Imana ikagutanga hari no uva mu masezerano ari nta mpamvu amina nuko ubwo rero reka igihe cyo kujya ku ishuri cy'umwana kizagere ubwo uracyari kumwe na musaza wawe oya musaza wanjye we twaratandukanye kera urumva musaza wanjye yabaga mu ntuze yabaga twabanaga mu Nyamirambo je narahavuye ujya mu Gatsata ndangije ubwo ngubwo mu Gatsata niho ibyo ngibyo byose byabereye urumva reka igihe cyo kuzajya ku ishuri ku cy'umwana kizagere nikigera mpamagare papa w'umwana ndamwene igihe cy'ishuri cy'umwana cyageze noneho wampa amafaranga y'ishuri ry'umwana ati reka da wibuke yuko ndacyakora ka kazi k'amasuku urumva kandi kari akazi k'amasuku kacu ukuntu kameze ni akazi pe umva
ngira ngo uramutse unaganirije n'abana muri iki ubu ngubu simbizi ko amaze imyaka 6 ntakibikora sibyo ariko mu gihe cyacu twarakoraga tukamara amezi 3 tudahembwa nimba baribazaga nimba umuntu ataba mu nzu nimba bibaza ko umuntu atarya nimba babibaza iki ntago mbizi kandi nyirinzi kumubwira ngo inzu ntiyishyuye uva ku kazi uva mu rugo ujya mu kazi ntago yabyumvaga kubona abaturanyi ubwirirwa ukaburara babona ubyuka ujya mu kazi ewana byari ibintu bikomeye cyane nuko ubwo rero igihe cyo kujya ku ishuri cy'umwana kigeze mpamagara se mpamagaye papa wiwe nibwo yambwiye ati umwana ati mwihorere atazaba ajya ku ishuri kandi umaze igihe umurera wenyine maze igihe murera wenyine imyaka 5 yari yuzuye urumva ndangije ndavuga nti se buriya ukuntu bimera umubyeyi yitangira umwana uri umubyeyi nyamubyeyi uravuga ati reka nkore ijoro n'amanywa umwana wanjye agire gute abone kwiga naravuze se noneho kuba ntarize n'umwana wanjye nabyaye noneho wamuvumu uzamukurikirane ntabashe kwiga ko ntabashe kwiga koko ibyo bintu nibyo urumva nibwo nakoze natangiye kuza umuntu yandangiye ikiraka ahantu gutya muri hoteli nkazaza nkora ijoro n'amanywa nkakora hahandi noneho hahandi nkahakora ikiraka mpakoze ibiraka ndakora nibwo nabonye amafaranga yo kugira gute yo gutangirira umwana ishuri mutangiza materineri hara ku Kiliziya mu Gatsata niho umwana wanjye yize bitangira ari 12,500 barazamura bajya kuri 15,500 ariko ndashima umwana wanjye yize materineri yose arayirangiza kuko urumva namujyanye muri materineri mujyanye mu batababona umwana ni mukuru bamushyira mu wa 2 bamushyize mu wa 2 ngira Imana nsanga umwana nawe azi ubwenge yimukira mu materineri ya 3 umwana nuko umwana yize materineri muri twa dufaranga duke ubasha kubona hariya mu masuku muri twa dufaranga duke yambasha kubona ariko nimba hari ikintu kibabaza uzi kubona umwana ajya ku ishuri akajya ku ishuri umwana atapakinze umwana akajya ku ishuri ugafata gurude ugashyiramo amazi na biswi ya senkani kugira ngo abana nibajya kunywa muri classe umwana nawe abone ko yagira cyangwa ugafata mu karu watetse ntushyiremo isukari kugira ngo umwana najya ku ishuri abone ashyire mu kanwa ukamushyiramo na biswi cyangwa se biswi ntuyishyiremo ukamushyiramo amazi gusa cyangwa se icyayi gusa kugira ngo babone ko yapakinze umwana se yarabyumvaga base umwana we yarabyumvaga ubundi hari igihe ibyo nakubwiye ngo iyo Imana yaguhaye ikigeragezo iguha n'uburyo ki wagira gute wakitwaramo urumva ukuri Imana gusenga rero Imana yampaye umwana ibyo byose twabicanyemo akava ku ishuri akaburara akava ku ishuri akabwirirwa kandi ibyo byose bigeze naho umwana wundi bigeze naho n'ubu ngo bashaka kumbwira ati Imana nubona amafaranga uzangurira iki n'iki kuko azi ko ubwo buzima bubaho amina nuko ubwo rero icyo gihe nyuma yaho nyine nubwo Satani yaje kunsaba urumva naraguye pe urumva waraguye none naraguye ndagwa noneho bimwe byo kurundomuka urumva ndagwa mba umusitari muri iki gihugu mba umusitari umva ndagenda nanjye ubwanjye ndiyoberwa urumva ugushijwe n'iki nihe mbarutso yabaye imbarutso yabaye umwana yagiye P1 yagiye muri P1 agiye muri P1 mbura ubushobozi bwo kuba namushyira muri P1 kandi baze urumva noneho impamvu nkubwiye ngo ndagwa barokora iyo wishingiye kabiri uba waguye urumva Imana ariko ntago wowe mbikubwiye ngo nagwa naraguye ariko ni nk'Imana yampaye umuntu nabwo sibyo umuntu umubwiye ngo nabanye n'umuntu ari umurokore yavuga ati n'ubundi yarishingiye Imana yavanye umuntu hanze yo mu bihugu bya kure urumva imuvana mu gihugu cya kure cy'Iburayi araza ngeraho
tutaziranye tutagize gute, araza arandeba, urumva nari ndi mutoya ntabwo nari nakabyibuha, araza arandeba arambaza ati se ibintu bimeze bite, ubuzima buhagaze bute. Mutaziranye nweze mwakubitanye gutyo gusa twari tuziranye. Ibyo ni ibintu ndi kukubwira, nanjye ntabwo wambaza ngo imirimo y'Imana ikora gute, ntabwo twari tuziranye, urumva. Ariko icyo gihe nabwo nari ngisenga, ariko urumva ntabwo nari imeze neza, ntabwo nahaga umwanya wo gusenga cyane. Arangije araza arambaza ati se ibintu bimeze bite. Ubwo nyine yasanze ku kazi aho nakoreraga, kwa kundi ujya kwakira umuntu, wakwakira umuntu akakubaza ukuntu ibintu bimeze, akakubaza ati se akazi bihagaze bite, ukamuganiriza buri kimwe cyawe cyari cyo cyose. Nuko birangiye rero birangiye arambaza ati se bimeze bite, ndamuganiriza. Nuko uko Imana yambwiye ijambo ryiza, arambwira ati giye rero ati ndashaka kukugirira neza, urumva, ndashaka kukugirira neza, ati wowe n'umwana wawe. Yari umugabo ariko udafite umugore, ari divorce, urumva. Ati ndashaka kukugirira neza, ati wowe n'umwana wawe. Mu by'ukuri pe nimba ari kintu, ariko Imana ukuntu Imana iteye mu bumana bwayo, yarambwira atumva ati nagiye gusenga ahantu, hari ukuntu Imana ivugira mu bakristo benshi ukumva ko ari wowe iri kubwira, ariko ubibona ari uko bikugezeho. Imana nagiye gusengera ahantu, Imana irangije iravuga ngo umva, ngo hari umuntu ngo maze iminsi ngatabayeho neza, ngo maze iminsi urera umwana we, imbwira ibintu byose, ubuzima bwose naciyemo. Irambwira ati rero ngiye kukugaburira uhage, urumva. Ati ngiye kukugaburira uhage kandi nzakwiyereka kuko ndi Imana, sibyo? Nuko Imana yankuriye umuntu hanze, aza ari professor, urumva. Nawe ubyibaze, araza arambaza ati se bimeze bite, urumva. Ntacyo ndicyo, ntawe ndiwe, urumva. Ati ese aka kazi uri gukora ubona gashimishije, urumva, kamasuku. Ati urabona ati reba nk'ino taburiya wambaye, urumva. Arambwira ati rero ikintu numva ndashaka kukugirira neza. Nuko nguko yambwiye, urumva. Mpita ngenda mbwira umumama twakoranaga, ndamubwira nti rero uriya muntu ameze uku bimeze uku ntiyambwiye durira hararuguru kwa Makuza, ati tugende njye kumva ikintu ari bumbwire. Ati yambwiye ngo arashaka kungirira neza, urumva. Turagenda, tumaze kugenda aratuganiriza, urabona abantu baba hanze ukuntu bavuga, urumva, kandi avuga ijambo ryumvikana, urumva. Wavugiraho bakubwirira aho ngaho ikibari ku mutima, urumva. Ati je nakubonye numva ndakwikundiye, ati nimba wumva ko twaba turi kumwe nta kibazo, urumva. Urumva iyo wabaye umurokore cyane n'icyo uba wumva hari, urumva. Ntangije ubwo ngubwo we yakomeje kuzansanga aho nakoreraga, akaza akahansanga, byakareba ubuzima mbayemo. Arangije arambwira ati rero ati ku itariki 27 ubwo hari 2015 mu mpera z'ukwa 12, ati ku itariki 17 z'ukwa nzasubira hanze, ati ariko hari ikintu nzagusigira kuri konte yawe. Ati ikintu nkwemereye, ati nzaza nguhemba amafaranga 100,000 ku kwezi. Kuko giye yarambajije ngo uhembwa ngahe, ndamubeshya ngo duhembwa 40 kandi twahembwaga 25. Ati ayo mafaranga nubwo yansambye, ati ayo mafaranga muhembwa 40, ahubwo urumva ni Imana yamvugiyemo yo mvuga ko ari 25 kuko ngakaza mpa 50. Ati ayo mafaranga 40 muhembwa, ati ngiye kuza yakuba kabiri, urumva. Ati nzaza nguhereza 100,000, ati no iwe yambwiye amadolari 100, ati nzaza nguha amadolari 100, ati nawe ugireyo cyakwa ati sinkubwiye ngo akazi kaveho, ariko ku giti cyanjye ntaga akazi uriho kanshimishije, urumva. No uzajya guhemba se wagize
n'izamana urumva ni ukwiyama kuko yagiye nta bindi bintu runaka nigeze nta yindi communication twigeze tugirana urumva reka da urumva ahubwo nyuma yaho nibwo twakomeje twaza tuvugana ko yaragiye kuri za tariki nsigira 200 ansigiye 200 akazaza akomeza kunyohereza y'amafaranga ibihumbi bingahe y'amafaranga amadolari 100 nkaza njya kuyafata kuri banki sibyo dukomeza kuvugana sibyo nibwo yageze igihe arambwira ati rero ati ndashaka kuzaza mu Rwanda ati n'ubundi yonje mu Rwanda ati mfata ahantu ho kuryama ati none se ati nta kuntu umuntu yafata ahantu akagura materiyeri zose zo mu rugo ati nawe urabuzi muri mukabuvuyemo kazaza buri aho ngaho urumva nta nubwo ari intuzo ndanabigishije n'inama n'umuntu w'umurokore urumva mbigisha inama mbigishije inama umuntu arambwira ati se ati nawe reba urumva ati nyamara wabona ariko gusubizwa kwawe urumva nubwo namubwiye nti nta kibazo urumva ibintu byose arabigura nuko nguko navuye muri bwa buzima bwo hasi Imana iranzamura nuko navuye nari ntuye mu Gatsata nuko navuye mu nzu y'ibihumbi 20 njya mu nzu y'ibihumbi 400 yego urumva nukuri kw'Imana nshima Imana nyuma yaho rero yaramfashije ambera umubyeyi mwiza urumva ambera umubyeyi mwiza ambera umuvandimwe anyigisha imyuga urumva niho yambajije ati se umwana byibura ati umwana yatangira hehe urumva ni cyagihe cyo kujya muri P1 niyo mpamvu nakubwiye nti naraguye ku muntu w'umurokore nimba wishingiye yatavuga ati waraguye sibyo ntago nigeze ngo mvuge ngo ngingo mu byaha nako kantu kahise gatuma mva muntu ndongera nsubira kuri uwo muntu sibyo ndangije arambaza ati se ati ko umwana agiye muri primaire ati twamutangiza gute niki nanjye mbonye afite amafaranga ubwo ari kuvuga ukomeye urumva wahise umubwira ndashaka oya njewe kuko urumva ntago ibintu byo mu Rwanda yarabizi neza urumva nahise mujyana mu bigo yari umunyarwanda wagiye muri za 78 muri za 78 urumva waza muri visit Rwanda urumva nuko umuntu ndangije ngira gute arangije nuko yahise afata umwana amujyana ku ishuri amujyanye ku ishuri amujyana za Saint Joseph ndavuga nti umuntu n'umuntu ashobora guhinduka ejo yansiga akagenda ntabwo nzi na gahunda ziwe reka umwana wanjye byibura ikigo cya make yamushakire nk'ikigo cy'50 cyangwa 60 nuko umwana wanjye yagiye mu kigo kinuze hariya ku badesami ndashima Imana n'ukuri kw'Imana ndashima Imana yo mu ijuru yanyigishirije umwana ndashima Imana umva mfite amatsiko yo kumenya ubwo umugabo wese ufite umwanzuro murabana twafashe umwanzuro turabana utaramumenya atarakwibwira ngo kubwiye ko ari umuvuzi yari twari twabiganiriyeho urumva duhura aba nabikubwiye nti abantu bahanze sibyo wahita kubwira aho ngaho kweti bimeze ukunuku wakwemera tukaba inshuti kimwe nko ndagukunze yiwe ibari ndagukunze icyo gihe ni iki ukwemeye ko mubana niko nemeye ko tubana rero ku bantu b'abarokore ngira ngo nawe uri umurokore dusengana ukumva nishingiye ntago mwampagarika icyo gihe baraguhagarika ugomba kwishyiramo urumva ariko muri uko nguko jewe n'ubwo bwose mvuga ngo narishingiye ntago twigeze tuganira mu buryo bwo kuvuga ngo turabanye nk'umugore n'umugabo je yabikoze nk'umuntu uvuga ati nukumfasha sibyo kuko n'ubundi yabaga mu mahanga je mba mu Rwanda sibyo yazaga rimwe mu mwaka yazaga mu kwa 12 gusa umwana yarize yego umwana yarize urumva umwana yarakomeje ariga amaze kwiga akomeza kumurihira nanjye akomeza kundihira yaje 800 yego twayibayemo imyaka 3 yego
we yazaga mu kwa 12 we yarayishyuraga ariko wakaza mu kwa 12 muri vacances iyo nzu irimo mugashaka iyamake ukajya uyabika oya ni we wagiraga ni wowe wavuganaga na nyirinzu urumva nuko noneho nibwo ukuntu bimeze nyuma yaho urumva 2016 na 17 na 18 nari mbayeho neza niho n'uyu mubyibuho ubona ako Yesu we 2018 nukuri Imana ni nziza pe nimba umva nakubwiye ngo hari igihe ushobora kurarurira amajoro menshi ukarira ariko nukuri hari igihe haza ijoro ry'ihumure nshuti yanjye ndangwa nyine wowe ku giti cyawe ngiye ku giti cyanjye mbyita gusubizwa ariko nk'abantu twasenganaga urumva benshi gusengana bivuze gusengana se baba bagutunze nyine ngiye ku giti cyanjye mbyita ko nasubijwe urumva mbyita ko nasubijwe urumva ariko twebwe twagiye mu buryo bwa gikristo sibyo tujye mu buryo bw'umwuka mu buryo bw'umwuka abantu bavuga umwuka we araza akakubwira umwuka araza akakwemeza ko ibyo urimo ari byo ariko se amaso y'abana b'abantu bagucira imanza zitabera sibyo niyo mpamvu nakubwiye ngo wowe uzajya gukiza uzakizwe ku giti cyawe ujye ugenda ku musozi cyangwa ujye mu nzu yawe cyangwa ujye usenga Imana uyibaze ati se Mana ibyo ndimo nibyo nk'umwuka wera wo kumenya uwo ndi we jyewe kuko ninjya mu ijuru ntawe nzajyana nawe sibyo nzagenda mu ijuru mbazwe ibyanjye jyenyine sibyo ndumva ariko birivuga ngo gusa n'intyaza ngo cyaze njye ndashaka kumenya uko inkuru yaje gukomeza uko inkuru nyine yaje gukomeza urumva ni kwa kundi nyine muri cya gihe twishwe n'inzara turaburara tukabwirirwa urumva Imana yaratugaburiye urumva yego yatugaburiye n'umwana amaherezo ushaka kumenya amaherezo rero ukuntu byaje kugenda yaje hashize imyaka 3 yaje kumbwira arampamagara arambwira ati rero jyewe n'ubundi naragufashaga rero aho bigeze ariko nkaba narabirose mu nzozi niko nagiye mbyandika umuntu uze nkaba narabirose mu nzozi mbirota n'undi agiye kunsiga arimo kumbwira ati rero ibintu turimo narindi kugufasha none birarangiye niki nkuko neza gusa Imana inyereka yuko ngiye kuba undi muntu urumva ngiye kuba undi muntu ariko nzabivamo neza sibyo nuko Imana yagize gute nuko arampamagara arambwira ati rero ati nzaza iki gihe kiniki urumva mu kwezi kwa 7 ati tuganire ati aho nageje ati naragufashije ati mu gihe cyo kugufasha ati ndumva imbaraga zanjye ari aha ngaha zirangiriye urumva aje mu Rwanda buriya rero hari ibintu Imana ikora uziko n'umuntu Imana imuvugira mu gatabona ko ari Imana ivuze urumva yaraje amaze kuza aranganiriza amaze kunganiza arambwira ati rero ati jyewe rwose ati imbaraga zanjye ati nahazigarukiye ati ikintu ngiye kugukorera ngiye kukwishyurira amezi ngiye kukwishyurira inzu amezi 4 urumva ati ikindi ati numva yari yamaze kunyishyurira imyuga urumva yanyishyuriye imyuga ndiga nize ibintu bya salon de coiffure mbona certificat anankoreshereza n'umunsi mukuru muri make imve nimba hari imyaka nishimye mu buzima yanjye yose yo kubaho niyo myaka sibyo ariko Imana yambwira ati ndaje ngusetse pe narishimye nuko amaze kumbwira gutyo naramubwiye ntisereka mbanze nkubaze abantu mu rugo barakuze Mwamaze kumupresenta ku bavandimwe bawe sigurumva wabaho neza abavandimwe ntibabimenye mu rugo barakuze inshuti n'abavandimwe baramaze kumenya ko maze gusubizwa reka mbyite gutyo noneho njye nahise ndeba ahantu nsengera sibyo nti ku rusengero ko ntakijya gusenga bazabibona gute sibyo ntumve ni ukuri ko Imana ngiye gusigarana uruvugo nuko nko namubwiye urumva ngiye gusigarana uruvugo abantu bagiye kumvuga abantu bagiye kunshunanira inzara abantu bagiye kujya isi igiye kumbona kandi kuko numvaga isi igiye kumbona
urumva numvaga isi igiye kumbona, urumva ukuntu rero byagenze. Yambwiye ijambo nk'iryo naraye ndose, urumva yarambwiye ngo uzareke abavuga bavuge, ngo uzareke inyombya zinyombye, ngo ntawuzi inyombya kunyombya, ngira ngo gusa wowe ubwawe ngo uzimenye ku giti cyawe, urumva wowe ubwawe ku giti cyawe uzimenye n'umwana wawe. Nuko yambwiye yambwiye ati wowe uzimenye n'umwana wawe, ati ufite umwuga wize, ati uwo mwuga uzawukoreshe neza. Nijye mushimira cyane. Thank you. Urumva nuko rero noneho twebwe abana b'abantu ntidushima, reka mbyite gutyo, urumva yaragiye amaze kugenda ndicara nkibaza se, ariko yakomeze kunyishyura ya nzu. Sasa rero aho ngaho byitwa ngo naraguye noneho, sibyo nishakiye inzira kugira ngo ntasubira hasi, urumva nishakiye inzira, urumva ariko Imana ikambwira ati umva byanze bikunze nishakira inzira nkora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka, ngira gute ndavuga nti Imana yo mu ijuru koko, urumva birabaye. Ikintu natinyaga papa w'umwana kazongera akazaza bari kugira gute, none akongera akambwira amagambo nkomeretsa mu mutima, urumva yaramenye ko wasubijwe, yarabizi ko nasubijwe. Kandi nabwo mukumenya ko nasubijwe ngaho no kwirirwa twirukanka kuri polisi ajya kundega. Umuntu ahora n'ibibazo byinshi cyane muri rose, urumva ajya kundega ngo namushakaniye umwana kuri polisi, nkababwira nkuko ndababwiye. Aho umuntu yarambwiye ngo aje kumfasha kuko ni ibintu biri mu mugambi w'Imana, sibyo? Umupolisi wakiraga ikirego we umupolisi umumama yaramubwiye ngo reka nkubwire ngo nta nubwo ngo uje kurega ahubwo ngo nifuhe wageze ngo mpagurukira mu biro ugende. Mumaze n'igihe mutabana, kandi tumaze imyaka 8 tutabana, adafasha n'umwana atanamufasha kuko uwo mumama yaramugandije. Ndamwana nti ngewe byagenze ukuntu, urumva rero kuza akavuga ibi ni ibintu n'umuntu nta nubwo yigeze ambwira ngo tubane, ntago ari kirambwira ati reka ngura ibikoresho byose biba mu nzu tugire gute ujye uzamuhariya, sibyo? Kandi mu kugenda nta gikoresho na kimwe yigeze ajyana, byose narabisigaranye. Umusaza arigendeye yasubiye uraguye rero, urumva nishakiye inzira, urumva maze gushaka inzira. Ariko buriya reka nkubwire umukiranutsi w'Imana niyo yagwa karindwa azabyuka. Amena. Ntago Imana igiguta kuko iyo yakuvuzeho irasezeranye, urumva ntago wakongera kugwa. Byose ni ibintu bishoboka, rega turi mwise kuko turwana n'abanzi batatu, urumva turwana n'abanzi batatu. Tujye tureka intuze, tujye tuvuga ibintu bya gikristo, ariko tumenye ko uyu mubiri uraturwanya, n'iyisi ikaturwanya, na Satani ubwayo ikaturwanya, sibyo? Rero ntago wavuga regari ikintu ntaramenya. Waraguye bigenda gute? Nyine naraguye mu kugwa, ariko ntabwo naguye imyaka myinshi, urumva waraguye ushaka abandi bagabo. Oya nishakiye inzira, nyine gushaka inzira nawe urabyumva. Hari ukuntu ushobora kugenda wahura n'umuntu runaka mukaba inshuti kugira ngo kwishyure ya nzu, nkaza nkahora yakokipa iminsi runaka, sibyo? Ariko Imana irangije irambwira ati ntago ari uko nguko nakubwiye ko ibintu byawe ngiye kubigenza neza, urumva umuntu nshimira Mana yanjye, ndashimira umunyamakuru bita Sabe. Thank you so much. Imana ikumpera umugisha pe, urumva akimara kugenda nagiye gusenga mu Gakinjiro, urumva kurumva ni 2009 niho naguyeho, urumva akimara kugenda niho, urumva muri uwo mwaka niho nsa nkaho ntawugenzemo mu nzira nziza, urumva ndangije njya gusenga. Ngiye gusenga papa w'umwana arampamagara, ndamwana ndagiye gusenga. Arangije arambaza ngo wagiye gusenga cyangwa wagiye gusenga shitani, urumva numva ndababaye mu mutima. Ntabwo twigeze tureka kuvugana, urumva
umuntu wagukubise akakugira gutya imyaka yose ibaye 11 ntabwo ngenda akakuvugana nawe ndabona muzasubirana dusubirana afite umudamu n'abana babiri utazabasenya oya ntabwo ibyo bintu nabikora kumuvugisha ehehe ibyo ngibyo tubyihorera abantu utaneza abantu mumbabarire turavuga ubuhamya papa w'umwana umuvugisha nk'aho muvugisha nk'umugabo wanjye twabyaranye shaka indezo oya umva ntabwo ari indezo sibyo indezo nawe yimpaye sinayangariga nta bitabera nuko bitinda kose ngiye gusenga arambaza ati se ati wagiye gusenga ati cyangwa wagiye gusenga shitani ariko ngo kubera ka kantu twagize gute twapfuye muri polisi sibyo rero hari umuntu neka akamenya amakuru yawe yose waba wayamubwiye waba utayamubwiye akakuneka akakumenya amakuru yawe yose sibyo reka azamenye ko wa muntu rero yagiye urumva mbega intambara y'amagambo we shuti y'Imana niba hari ikintu kibabaza cya mbere ni intambara y'amagambo urumva intambara y'amagambo intambara y'iki abantu ubwo ngubwo urumva baratangiye ati he abandi baratangiye ati he abandi baratangiye ati he sibyo nibwo noneho yavuze ati yatangiye kongera reka mbyite kongera kwaduka urumva yadutse nibwo namubwira ariko ubundi uzi ko ubwo yarambwiraga ati wagiye irunaka warareze byaranze ugira runaka urarega baranga ugira runaka urarega biranga urumva ariko ijambo hakaba hari umuntu wambwiye ngo hamwe ngo uzasebera ngo niho uzasubirizwa urumva nibwo rero nahise ngira gute nibwo nahise nkubwira uramugabo urumva nibwo nahise ngira gute niho nahise nsubirizwa rero urumva mbona amafaranga ndashima Imana yo mu ijuru yuko yampaye ikintu cyo gukora amena ndashima abantu basurijwe ni Yesu umugabo wonyine n'uwo urumva warumaze gushimira Sabe ndashimira Sabe sibyo nyuma yaho ntabwo tubwiye kuri amafaranga yabonye ngo urikorera byaje kugenda ukuntu byaje kugenda ni umuntu wampaye igishoro urumva ni umuntu wampaye igishoro uba muri Amerika nawe simuzi urumva mwamenyaniye kuri kwa Sabe twamenyaniye kuri internet sibyo Sabe uramushimira ko yagize Sabe ndamushimira cyane ni watumye mpura n'abantu b'inshuti urumva ndamushimira cyane kuri interview yankoresheje ansabira ubuvugizi urumva ubuvugizi bwa Sabe niho bwatumye njyewe papa w'umwana twarashwanye urumva turashwana aranambwira ati ninza ubwo niza 2020 mu kwezi kwa mbere ndumva turashwana tumaze gushwana arambwira ati n'ubundi warananiranye ambwira amagambo menshi cyane yo kunkomeretsa sibyo biturutse kuki na amafaranga yari yambwiye ngo nimba ngo nyakoresha iki sinzi ibintu yari yambwiye ngo nyakoreshe ndumva n'ikera ntabwo mbyibuka nyakoresheje 200 barambwira ati jewe nzakoreza 200 kandi inzu ntabwo nari nakayishyura nyamwusabye arambwira ati nta mafaranga nguhereza papa w'umwana papa w'umwana ndabona ise ishuri ry'umwana ntabwo ndaryishyura urumva ntabwo ndishyura ishuri ry'umwana kuko urumva ntabwo umwana yahise mukura hahandi yigaga mujyana muri SOS muri famille urumva ko SOS ho yiga ni 50 urumva ni 50 aho yiga urumva ndangije ubwo ngubwo ambera ikigeragezo pe urumva ariko reka mbanze nkubwire wavuga iby'Imana bwatinda ubwo bwakwira bugacya sibyo arangije nibwo nahise nsaba ubuvugizi aramvugira abayobozi baraduhuza baratuganiriza bagati n'ubundi byararangiye mutandukane urumva rero ikintu mvuga ngo ndamushimira yarakoze niwe wampuje ni umuntu niwe wampamagaye simuzi singeze gute niwe wampaye igishoro ndakora ubu nkaba ndi umukobwa ushima Imana hari ikintu turansobanurira urumva umugabo ngo barabatandukanye mwagize musezerana ntabwo twigeze dusezerana hari ukuntu bana n'umuntu mugasa nkaho se nabyita ko muhora muhanganye mugasa nkaho muhora muhanganye ese baza batandukanye buri mushatse n'imwahangana
icyo gihe amafaranga nayigezamo wavuga ko yayampaye amafaranga 200 narayamwatsa arayanyima aricyo cyatumye njya gusaba ubuvugizi arambwira ngo n'ubundi ngo nigize ishyano ngo nigize nte ngo naza tuzahangana naza avuye ngo nava aho yarari mu ntuze mu butumwa bw'akazi aravuga ngo naza tuzahangana urumva avuze ngo naza tuzahangana urumva umuntu mwameranye gutyo ubu icyo gihe yaramufite urumva uvuze ngo wa muntu ngo naza ngo muzahangana iki kandi igihe cyo guhangana n'iki cyari cyarenze nibwo nahise nsaba ubuvugizi urumva kuko nakubwira nti ndashaka kumvuganira usabye ubuvugizi habonekamo wa mu diaspora yego naramfashe nibwo haturutse niho haturutse igishoro mfitemo uyu munsi kwikorera yego uri kumwe n'umwana wawe yego amakuru ya wa musaza ntago nyazi umwana yo ntago mbizi ubwo nyine yarambwiye ati wagufashije akanakwishyura ukabasha kwiga imyuga mwana uramureka burundu none se bari abantu ukuntu bateye sibyo bambabarire ntabwo ndi kubavuga kuri kamera nabi sibyo murumva iyo akubwiye ndagukunze ntigivamo ndakwanze sibyo ndakwanze yiwe ntigivamo ndagukunze ushobora no kumwohereza message ntagusubize urumva nuko nguko bimereye yagukunze ndagukunze yiwe oya nuko avuga ati birarangiye yarambwiye ati aho jewe imbaraga zanjye zageze gute zirarangiye urumva arambwira ati ngiye urumva umuntu wa mwamwatandukanye nako ko ati ngiye kukwishyurira amezi 4 y'inzu sibyo narangira urumva we yaramaze kumva ko yanyigishije umwuga sibyo muri make yampaye umuntu yaravuze ngo kugira ngo umuntu azaguhereza ifi ihiye ahubwo azakwigishe kuyiroba sibyo urumva yampaye intuze imbaraga zo kumenya yampaye umwuga umwuga aravuga ati rero ngo usigiye ifi amine ngo usigiye urushundura nawe uzirobere mbese yanzu yakwishyura waje kuyivamo naje kuyivamo hanyuma rero ubwo reka tugane ku musozi ariko tugaruka ahantu hamwe urabwira uti naje kugwa nsubira mu isi ndabivangavanga nicira inzira yego na n'ubu ukurikira muri iki muri 2019 mu kwezi kwa 11 niho naje gusubira muri ntuze aba mu cyumba abantu baragiye nkunda ibyumba cyane kurenza andi materaniro kuko hari ahantu niho urumva niba nkubwe ngo nabaye umunyacyumba hakubwiye ko nabaye umuntu ugira muri groupe nkunda ibyumba cyane kurenza ibindi byose ngiye mu cyumba buriya umupasiteri hari umupasiteri bita Kibonke Imana imuha umugisha nawe wasengeraga hariya ni kureperera gutya ahantu i Remera nkimara kuhagera nawe ahita ambwira urumva umukozi w'Imana aho yajya hose inshuti yanjye umuntu wese yamubonye ahita amubona ko ari umukozi w'Imana urumva ahita ampamagara arambwira tumva ati kubera ibi nibi byose arambwira urumva atari ko byose byari mu mugambi wayo urumva ndavuga nti haleluya none uhita wumva ikintu cy'igihu hari ikintu ujya kumva ikintu cy'igihu kiraje muri wowe kumva nk'ibintu by'ibyokere biraje biraguye utazi ahantu bivuye urumva ndangije nibwo nahise mubwira nti noneho ndashaka kunsengera urumva ndashaka kunsengera wamara kunsengera ukagira gute nibwo yahise ransengera amaze kunsengera nanjye mpita mfata inzira y'agakiza nsubira mu gakiza gutyo urongera urakizwa mpita nongera ndakizwa ubu ndi umukobwa ushima Imana ndashima Imana yangiriye neza ndashima Imana nubwo bwose nabwiriwe nkaburara nubwo bwose uyu muntu amaze kugutera inkunga umaze kubona igishoro ukaba wikorera uyu munsi umuntu ashobora kukumva akavuga ati akora iki yakorera hehe so nabyo urabitubwira ncuruza mfite business ni kantine ntago ari ibintu biri high class ariko uko biri bimfasha kwishyura inzu no kubaho no kwishyura umwana no kwishyurira umwana mu gihe ariko umwana hari ahantu bari baramufashe ngo bamurihira nubwo bwose ejo bundi bamusubije mu maboko ariko wari wa mwaka w'ikigeragezo nawo umwaka ushize nabwo nahuye n'ikigeragezo
ariko kwari ukugira ngo Imana ikora mu bumana bwayo. Nje ntango nabasha ngo gusobanura imirimo y'Imana ikora ngo ubyumve, sibyo? Kereka mfashe ibintu bindimo nkabiguteramo niho wakumva imirimo y'Imana ukuntu ikora. Okay. Anyway, ukora business uyikorera he? Nikorera Kicukiro. Kantine? Yego. Kicukiro hajya he? Kicukiro muri Gahanga. Igahanga? Yego. Hafi y'isoko? Yego. Abantu bose bajya bazi wawe uzajya ubakira. Okay. Hanyuma uyu munsi uravuze uti ndi umukobwa ushima Imana. Yego. Aho uvuze ngo uri umukobwa ushima Imana, isaya yose n'undi haza umusore ugushaka. Kontereta? Tuzagutange. Ayo, kumbaje ikintu gikomeye. None se ukiri mutoya? Ndashaje. Ntago ushaje, umwana umwe ukiri muto. Abari gukurira kuri kamera barabona nyine ukiri mutoya, nanjye turi kumwe rwose, reka mubabwire ndabona akiri muto. Ubwo rero sinzi habonetse se haramutse habonetse indi muntu ufite gahunda yo gushaka akavuga ati ngewe uriya muntu namukunze kanzajye kumushaka, ubundi wamwemera? Mfite boyfriend. Ntabwo biba byoroshye. Niba Imana ishimwe. Sinzi ibyo avuze ntabyo numvishe, ariko ubwo ubyumve neza. uyu munsi urasenga? None birimo neza? Uyu munsi birimo neza, uri mu byumba nta kibazo uri gusenga? Ndasenga, ariko ndasenga pe. Nubwo Satani ubuse wongeye ukagwa? Ngo kubera iki? Hako n'ubushize bavuga ko utagwa. N'ubushize batubwiraga ko utagwa, cyagiye bakubwiraga mu cyumba bavuga ko utagwa. Ahubwo icyo mbaza, ubu noneho uguye wazafayo Mana yanjye? Hamwe no gusenga Imana. Kandi nakubwiye ngo turi mu isi yanduye, isi y'umwijima, turwana n'abanzi batatu. Uyu mubiri uraturwanya na Satani akaturwanya. Urumva? Ni iyi si, urumva? Ariko hamwe no gusenga Imana ntabwo bishoboka, sibyo? Kandi niyo byashoboka, sibyo? None se abadamu bibana cyangwa se abafemere bakunda guhura n'ibigeragezo by'abagabo? Icyo kintu noneho si no kuvuga ngo dukunda guhura n'ikigeragezo cy'abagabo. Abantu baranadusuzugura. Abantu baradusuzugura. Umuntu yakubona gutyo akakwita indaya, wabona akundanye n'umuntu nta nubwo anakwizera bati. Urumva? Ntago batwizera. Yumva ko ufite abagabo benshi. Ukumva ko ufite abagabo benshi, akumva yuko sinzi. Urumva? Ariko ndajya nkubwire ngo abakobwa twibana natwe dufite agaciro. Yesu yaduhaye agaciro, turasenga. Rega ntawe bitabera. Nasubona twambaye impeta tukajya mu rusengero, natwe tugasezerana, natwe tukajya kwa padiri cyangwa tukajya kwa gitifu cyangwa kwa pasiteri, ntago byatubera. Ako ndangira nkubwire uri umukobwa wibana, wowe ubwawe wihesha agaciro, usenga Imana nayo iguha agaciro, ibindi byose Imana izabikora hamwe no gusenga. Ntabwo byoroshye. Mwese abadukurikiye muri uyu mwanya, ubuhamya bwa Mutoni ntabwo bworoshye. Yaciye mu bihe bikomeye. Urumva iyo abantu bataciye mu bihe bagira ngo byari byoroshye, ariko wabiciyemo byari bikomeye. Plus uri umukobwa umaze no kumufemere gusimbukana n'uwo mwana mu bwo buzima bwose, ariko uyu munsi uti mbonye ubuzima burimo buragenda noneho ko biri, nta mpamvu yo gusubira inyuma. Uyu munsi uwashaka kugutera inkunga akagaruka ikigaragara ati reka nkodeshe inzu nanjye tubane nawe. Ngubu ndi umukobwa ushima Imana, nanjye ndashaka ko nibyo. Yesu agira neza. Ubu ngubu impamvu icyo kiriya gihe nta bushobozi nari mfite, sibyo? Wenda n'ubu ngubu nubwo bwose budahari bwinshi cyane, ariko ubu ngubu ndabasha kwishyurira inzu, ndabasha kwigaburira, ndabasha kwiyambika, sibyo? Nubwo bwose bitaba byoroshye pe, nubwo bwose bitaba byoroshye, ariko ndabikora. Urumva? Ariko kiriya gihe nta nzira nari mfite, nakoraga kampani ikamemba ukwezi kumwe, nakoze amezi 3. Urumva? Niho rero byari bikomeye. Naho ubu ngubu nshobora kuyabura uku kwezi kumwe, ukundi kwezi nkaronka. Reka tugushimire rero, wakoze cyane kudusangiza ubuhamya bw'urugendo rwawe. Dushimira n'abandi bagira ibitekerezo batanga. Ushaka ko ufite igitekerezo ukagitanga muri comment, ushaka kumubaza. Hanyuma reba aho hasi urabona nimero ze twazishizeho rwose ku kiganiro, ushobora kumuhamagara
harya yitwa Mutoni nde? Joseline. Mutoni Joseline. Mama nde? Mama Light. Mama Light. Yego. Ni umuhungu n'umukobwa? Ni umukobwa. Mama Light rero. Umukobwa mwiza cyane. Ahubwo naguciye mu ijambo. Umukobwa wanjye arasa n'umwana bita Dorcas. Neza neza. Abantu bose baramubwira ngo arasa na Dorcas, ngarashaka Irene ngo azabahuze nawe ngaganire na Dorcas. Dore baranangana, we afite imyaka 10 ariko umubonye ubona aranduta aransoma. Umukobwa afite imyaka 10? 11 ahubwo. Ko numva ari inkumi? Ubundi tuzashingira. Papa we se ajya murebara abakobwa nabase ko bari. Numve nakwinginze mbabara umukobwa no wanjye nago umukobwa ari wa papa wiwe. Oya ni se wamubye ariko. Umukobwa na se urashaka kubatandukanya ntago byakunda. Ntabwo nabatandukanya nimba ari n'abantu babahuza. Urumva burya rero umwana nawe buriya yicaka kuganiriza. Arutse ko ari umwana nta muguhereza kuganiriza. Uko biri kose ariko nawe shabura nyina yumva papa we ari papa we tu. Burya sinzi umuntu wigeze kumugera nawe umubyeyi aba ari umubyeyi. Uko byagenda kose. Kandi thank you so much kwa mwantomeye. Reka dushimire mwese mwadukurikiye muri iki kiganiro, dusabira umugisha umukobwa wa Kristo. Amen. Mu minsi iri imbere igihe tuzabatumira mu kirori, Imana yamuhaye umugabo bakoze ubukwe. Tubo munsi tuzaduserebura. Ni ibintu bikomeye cyane. Nge nari kuzo Emmy, Imana ibahe umugisha mwese abo twanye muri iki kiganiro nawe utaha.